Umunsi umwe nari ndi ahantu mu kibaya gikikijwe n'imisozi, gusa nabonaga umucyo mu maso hanjye, ndetse muri uwo mucyo hazirimo umwijima wa sekibi. Gusa nk'uko ubyumva nk'inkuru mpimbano, niko nanjye nafataga sekibi nk'utabaho. Nyuma y'ibyo byose ntashe kumenya uwo ndi we. Nagutinda mbitegura ugasanga aranamfasha arazimeta. None se Sanyu, nimba atari amatiku yanyu, kubera icyo utambwira uwo muntu koko? Sinakubwira ngo ninde kuko ni abantu bose banyuraho bagenda babivuga, ntago nakubwira ngo ninde kuko ni benshi. Yewe rero urabeho. Yego murakoze, musigara amahoro. Isubu yarenzera, ndabona yagiye. Ndagakoze icyo nzi cyo. Meze bitese. Bose mumeze neza. Uratwihanganira rero. Urabona ko sinzi n'abana sinzi aho bagiye, madamu nawe sinzi aferi yagiyemo, ariko ko biri kose. Ngaho rero ubu ndumva noneho wakomeza urugendo ukajya gushaka akazi waje ushaka. Sibyo se? Ngo urugendo se rujya inka yanjye. Mati, Karame. ese ko mbona utonora inzara utari koza ibyombo mungu mwiza? Nawe nabaza amazi. Amazi? Iya ara mu mabido narebye bambara ari. Kako Mati nawe uri umutezi. Harya Mati, iwanyu ni? Tuzaze muri iki gihugu mama mwiza. Uhorana inguru zidashira. Uhoranaga inguru pe. Umva ngo ufite agakuru gashyushye ariko kababaje. Aha, ugiraga inguru nge nzaje ndahura nawe ugiye kumbwira inguru zo gusenya abantu gusa. Urabe? Ego ko amana we, mbega umugore ugiraga amagambo. Aha. Ariko ubundi kirazira gutangira ikintu ntukirangize. Ariko ngiye gukoresha ibishoboka byose uriya mugore mutandukanye n'uriya mugabo, kandi nzabigeraho. Ahubwo reka nze nkoresha uko nshoboye mpamagare JAO mubwire ukuntu uriya mwana Daniela atari umwana we. Reka muhamagare aze hano. Ceceke. Ngo ceceke? Ubundi se waba uvuga iki mu gihe ukiganira n'abatinya? Gusa ninongera kukubonana nabo, kazamenye ko umunsi wa nyuma wo kubaho wageze. Umwana w'abandi uzamutwara iki? Icyo nzakora ninjye ukizi, kambabaje ubu. Gusa nzakora iki cyatuma katazongera kumbabaza ukundi. Cishwa ahangaha vo. Oshika. Alo Pasi. Wiriwe utese? Niriwe neza. Ko ngushaka se nakubona? Bagushaka cyane, hari diru nashakaga kukubwira. Oya ngano ze ntago ngutinza. Ni iminota 2 gusa. Sawa. Gusa niki gitumye mabuja byuka agenda na boss akaba mukurikiye mbone atambera imyenda y'akazira. Asi. Sundi mati ibyo
ibintu byo kwibaza kuri boss na mabuja birakureba. Kandi Matine nakubwiye ngo uzazira umunwa wawe ujya kuza ino mu mujyi. Uyu munwa wawe uzagukora. Akowe ugiye sindi ikigoryi. Ko Matine ndi ikigoryi kabisa. Ndivuga nkanihamagara mwizina. Shinangeza zara sose be. Ndebe ibyo nanikora n'ubundi byo nta nubwo binandeba. Pasika tinzara. Emwe mwiriwe. Mwiriwe neza. Karibu. Sitari. Uraje arakoze cyane. Aho sanyu Ameze neza. ndaho. Wiriwe ute? Ndakomeye. Reka nkuzanira agatebe cyangwa ufata ko ngako bicayeho tuganire. Sikumpamagaye cyane ni amahoro. Ni amahoro mama. Shana yigeze ngo wenda wagize ikibazo kidasanzwe nanjye mpita nza ndikwiruka. Erega iyo haciye igihe ntakubona mba numva ngukumbuye. Ubwo ni bwa magambo gawe. Sanyu izuba rimeze nabi rero kandi kugira ngo ubanze wamba ku mazi go kunywa. Bone tuganire kandi ndundinze nzize ndakinze uranyirukangije ndonze neza. Unywa amazi y'akazi yazise cyangwa unywa akonje. Udafite jibu wapfa kumva ntago mwatetse. Ikibi nuko wambaga adatetse. Harayari ari muri frigo. Ntacyo reka nkuzanira. Kubera ko ngwaraga manjine. Kasanya aragakoze ubwo utagira umugabo Mana uzamuha imbaraga gasiga n'akarangi. Nari nkuzaniye amazi. Ndi kwigambisha kundi wasizeho umucanga kuri inzu yawe. Chaka cyari kimeze nabi. Wari ufite inyota pe. Kunywa ndaguha n'ayandi amazi arahari. Garakonje ino nzira konje ko afite injaje. Hanyuma si waguha n'agafanta. Oya garahagije. Ubundi ubundi njyewe ninyweraga amazi ushobora kuyanywera ngo litiro 3. Amazi nayo ni meza. Ntabwo ujya unywa n'ishyushyu. Oya bigiraga igihe cyabyo. Washoje ntukire igikombe. Rero Pasi nari nguhamagaye hano ngo nkubwire. Ibyo ngiye kukubwira ni ibanga rikomeye. Untega amatwi unyumve. Nakwitabye aho mbwira ni ibikiso kandi. Oya ntugire ikibazo ntabwo ari ibintu bigoranye. Aho mbwira ngenda kumva niteguye kukumva siko naje nje kinzanye. Just gusiga amagambo gawe muko Ntabwo ari amagambo. Kurugutura ayo matwi nkubwire wumve. Ibyo ngiye kukubwira ni ibanga rikomeye. Niwibeshye ukantamaza uzamenya uwo ndiwe. Jewe Pasi Wowe ibyo se kandi mbigenzemo gute? gusa ugomba kunyumva icyo nkubwiye. Ibintu by'imikino ntabirimo. Rero Pasi ibyo tumaze iminsi turimo ni umukino twateguye. Gusa nawe wawisanze mutabizi. Ariko iki nicyo gihe kugira ngo umenye impamvu ya byose. Rero Sanyu ibyo uri kumbwira byose ndi kubimenya. Ngaho ngo amabanga ubundi ngo umukino ibyo byose ndi kubisobanukirwa. Ubundi bwo ubaguri mu biki ko ndi kumva wataye umutwe. Hari inshuti yanjye yampaye amafaranga menshi ngo nzakoresha uko nshoboye kose nsenye urugo rwa JAO na Bella. Gusa Pasi nabonye nta yindi ntwaro nakoresha irasa hababaza.
usibye guhimba iriya nkuru itarabayeho kugira ngo nsenye urugo rwa JAO na Bella. Mana yacu, Mana yo mu ijuru, Mana igira neza. Ubu kuko ibintu nisanzemo nzabisohokamo gute? Sanyu, gano magambo gose wabaga uri kumbwira, wabaga uri kubesha. Noneho ndumiwe pe, si wa mugore umeraga gute? Noneho ndeye ubwoba ku rwego rwo hejuru. Nabona nuko ngufata, noneho ndagutinye, uri umwanzi w'abantu bose kandi ku buryo butagaragara. Mbega umugore undeye ubwoba pe. Wakureba inyuma yagira ngo uri umuntu mwiza, nawo uri ikintu cihisha mu bantu bose. Umudugudu uragushenyura gurangije. Ariko runo rugo kwa JAO rurambabaje. Abantu bangaga, abantu bimereye neza. Mana ubatabare Mana. Guno muriro wacanye uzashaka ukunda uguzimya. Gabanya amarangamutima di, kandi reka gutera impuha ahangaha. Ikindi ugomba kumenya impamvu ya biriya byose. Rero nk'uko nabikubwiye, burya afite boss unkoresha. Hari umuntu wansabye gukora biriya byose akampa kashi. Gusa nanjye narebye ukuntu JAO ari umugabo mwiza, numva ndamwifuje. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro ntakuka wo kubatandukanya. Ubwo rero urumva ndamutse nkoze akazi neza nk'abatandukanya, natsindira amafaranga ndetse n'umugabo. Ego ko Mana yanje. Sanyu, ngugiriye inama, ibyo bintu wabireka ukabivamo kuko ndacu bizakumarira. Mbireka ahubwo ubwo mva icyo nagushakiraga mada. Ni igikeze kubundi kumva nje ndakiri mu rwego rumwe n'urwawe. Ubu maze kubona ko muri amashitani mwebwe, muri amashitani ng'abagore. Ndongera kumwe namwe. Umva ahubwo pasi, JAO agiye kuza hano, ndagira ngo mbe hafi dufatanye kumuteranya n'umugore we. No. Umva mada, aho ngupfiriye ubusa. Nduzaje uramvanga mu bintu byawe. Guhera uyu munsi uzaje urabaga wifashe. Kwasanyu muraho? JAO, nawe usuza kano kanya. Ego. Bitese. Wasigara ngendagiye. Nese pasi. Oya mureka agenda ngo nkwibwirira icyo nagushakiraga. Nuko mbonye se? Oya, ngendagiye nari nsanzwe n'ubundi nanagiye. Sanyu. Muraho neza. Muraho. Amakuru y'iminsi. Meza. Kari wabicaye. Murakoze. Sino? Umbas. Fresh. None. Neza bom. Wakubwira ukuntu nari maze iminsi mushaka. Anshakira giki? Ni ikintu gikomeye kabisa. Zose ni ibiti. Ngaho mbwira. Kubikubwira ntabwo byoroshye. Reka tuzahurira ahandi hatari aha mbikubwira. Oya njye ntabwo nkunda umuntu wicisha amatsiko ariko. Oya pe, nanjye sinakwishimira kuba namwicisha amatsiko. None se ubwo ukoze ibiki? Ngaho mbabara niba mwicishije amatsiko, ahubwo ma namba zawe nzaguhamagara nkubwira ahandi duhurira. Okay. Nta kibazo. Nimero yanjye ni 0 Rina, Karande, ngwino hano vuba. Reka ngende mama utambirira nabi, nzazigura nitwongera guhura, sibyo? Nta kibazo. Ariko nk'uyu mumera ibintu abankoreye ubu ni ibiki?
nk'umwana wagiye kunkaraga nimero akaba azanye satani. Reka nigendere, tuzahura ubutaha. rero JAO nako witirirwa umwana atabyaye harya ngo uri papa Daniela. ariko Sanyu umuhanzi w'amugani uzi gutebya none se umwana wanjye se hari uwo tumuburana wundi kandi nta makuru ufite. kagira inkuru ahubwo undi icyo nagushakiraga ni iki se mugore mwiza. reka ndeke kubica ku ruhande kuko n'ubundi birazwi. ese ni ibiki ushaka kuvuga bizwi ko ntarakumva neza ntabwo ndakumva. rero JAO nako ngo uri papa Daniela da. erega bivuga bishimangira kuko Daniela ni umukobwa wanjye 100%. ndagapfusha rukara. urabyumva neza? biri hanze ahangaha baragenda abantu benshi babivuga. Kakajya nisekera ngiye mu mugore wa JAO rwose ibintu binjya ibyo se kandi bije bite. ariko ukunda guseka. urumva ibintu nk'ibyo ngibyo bibabaje ugaseka. Ntago byambabaza kuko Daniela ni imfura ya JAO 100% ndetse. 100%. ubusuburozi bwarakoze ku buryo umugore wawe ibyo avuga nawe ibyo usigaye uvuga. ariko ibyo simbyitaye. tuza buriya no kumera gutyo ni ikigaragaza yuko n'ubundi nawe usanzwe ubizi. akanakumira aguze ntawakunda. rero ubona umugore wawe aseka ukagira ngo ni umwana mwiza. umwana mwiza gusa yaguhaye inzaratsi. reka iki niyo mpamvu ugera mu rugo ukagira ngo wowe uri gutanga amahoro kandi byararangiye. ariko Sanyu ubundi mu buzima busanzwe urasetsa ariko aba ariko kuyoboza inkoni y'icyuma yarakurangije kera. ariko kweko rero reka nkubwire buri usibye ko mbona abakurambere b'iwanyu bazamutse bakaba bari gutuma uvanga amadosiye ariko hari naho uri kugera ukavugisha ukuri. ubundi uko nteye mu buzima busanzwe ndi umunyamahoro kandi ntekereza ko amahoro ari cyo kintu cya mbere birumvikana. ntabwo nyoborwa n'abakurambere ibyo mvuga narabibonye kandi naranabyumvise. si jye jyenyine ubizi isi yose imaze kubimenya. koko uzi ko bwa burozi bwa mama Daniela bwakoze ko nakundira ariko si ubuye burozi. wowe icyo umuntu yakubwira cyose ntiwacyemera. erega ibyo muvuga byose mba mbyumva ariko ni ukuri wihangane ntunyumve nabi. njye mbifata nk'amagambo kandi koko muri abanyamatiku. matiku ni umukozi wawe ariko da ntunyubahuke rwose. nushaka ubifate nk'amagambo y'abagore ariko reka nkubwire inkuru nari naraguhishe kuva kera kose. inkuru nyabakise ko numva nta byubaka ufite. uzi ko Daniela atari umwana wawe? mama yangu niko sha Sanyu ndabyemeye ko kuzi gutebya. oya ntabwo ntebya ntabwo ari ugutebya ibyo nkubwira ni ukuri. Do you remember how I am here? I'm here because you called me. Now, tell me why you called me. Tell me the important news. If there is nothing important, I will leave you alone. Do you understand? Stupid woman. ntabwo ndi ikigoryi nk'uko ubitekereza rero. ibi nkubwira nabibwiwe na mama Daniela. yambwiye yuko uriya mwana yamubyaranye n'agasore bakundanye kera. gusa nyine nawe ubirebe neza urasanga ari byo. dore mbese Rina ntago ndebye neza karaga ngo mwari kumwe nako kwana. Ako mabi bivuze neza ko utarebye neza. Kara ntago ari agahungu ni umuhungu. So ntago muzi ariko nyine njya mubona bisanzwe. mva mbese bwa bugoryi bwabo wajya mubona. ntago muzi nyine ndamubona gusa ari kugenda. Ngo twari duhurira hariya na Rina. ntago uza haturuka simbonye gasa nako ko wamutinde ngo nijyajya. ariko mwe wagiye ureka ibintu nk'ibyo katari byiza. ariko kubyara nabi we komeza ujye ugendana n'abatindi uzisanga wabaye nkabo. Ceceke. ngo ceceke ubundi se waba uvuga iki mu gihe ukiganira n'abatindi? gusa ninongera kukubonana nako
kazamenye ko umunsi wa nyuma wo kubaho wageze. umwana w'abandi uzamutwara iki? Icyo nzakora ninjye ukizi, kambabaje ubu. Gusa nzakora iki cyatuma katazongera kumbabaza ukundi. Cishwa ahangaha vo. Hano mabuja, nako mabuja ni mama Daniel. Komera. Bikase mwana. Sawa? Mama kurese. Amakuru ni meza, ibiryo birahari, amata, n'imigati buri mu gitondo, urumva ibintu bimeze neza. Ceceka. Ariko uruzura muhu. Datamina. None ubonye ndi igice. Gabanya ibigambo ahubwo nkubwire. Ndashaka kubwira boss wawe ashishoze neza. Uriya mwana Daniel ntabwo ari Uvuze? Ahubwo nawe ushaka gutuma mbaho nuzuye. Ayo magambo nyabwiye boss yatakamutwe. Ikimara amatiku ngo nanjye ndabaho nuzuye. Ahubwo yatancumuke ngata nsezera kubiryo. Reka. Mari si yanjye. Nzagenda ubyivugire. Reka da sinshaka kwipfira. Ako nanjye ndayoberanye. Erega umutwe niyo yawuhusha niyabara n'ubugingo no mu Rwanda hikiye. Ubwo gasanga niho merero nibaho nuzuye. Awitonze rero kuba ntarishwe n'ikirombe bw'Imana yacyandinze reka da. Sinshaka kwicirwa n'intuze bakambaga buguru. Yawi. Ariko abantu banini murashukana. Buretse uzagenda ubimwibwirire sinshaka bazanyikuramo agasenda baboye. Awe da. Kana nitahira. Sinshaka ako sundi mabuja kambanze nkoze undi hari mangahe numve ko nibura umuntu apfa kwacikira umutwe. Ibihumbi 20 byose. 20? Yego. None 10 kose aho ndagarutse. Ya dero ndayijyamo. Zime neza rero. Ibihumbi 20 ukabimara cash. Cash. Ndagakora ahubwo wowe madiru neza. Sawa. Diro ni. Akusubwe ntabanze kamaho kavanze. Nzaya guharuka akazi wagashoje. Abantu banini murashukana. Ushobora gusanga nshutse nkabikora ntunyishyure. Ntago nagushuka. Nyaguhe mu madolari se basi. Sawa nacyo. None reka nsubire no mu rugo udasanga banaje bakambura. Ariko ntuzavuga aho wabikuye. Ntabwo nzabivuga ariko nawe uzayana. Nzayaguha. Nushaka n'amadolari nzayaguha. Ntuzambeshye. Oya ntago nakubeshya. Amafaranga arahari. Mbega igitondo kamara kimeze nabira wagira ngo imvura igiye kugwa. Koko imvura zo mu mpeshyi zibahora. Ariko se biriya bintu Sanyu yaraye ambwiye ni ibikira? Harya ngo ni umugore wanjye wivuyemo? Oya mama Daniel ntabwo yabinkora. Ariko siko yambwiye ngo umwana wanjye ntabwo dusa. Ariko kuko nanjye iyo ndebye mbona tudasa. Ariko se kandi kuba tudasa bivuze ko atari umwana wanjye? Oya Boss bawe akusi waje ugenda neza nk'ubu nkazi. Boss reka mubwize ukuri. Bimeze bite? Mufitiye inkuru. Mbega inkuru. Reka ugira ubwenge. Boss reka mubwize ukuri kambaza nicara hasi kuko bitewe n'uburemerezi inkuru zifite. Zanyiturira hasi. Tuza agace tuza. Boss ngufitiye inkuru we. Aha bimeze bite? Vuga ndeba hano utabugiye kumbeshya. Boss kuvuga nyine ntabwo nakubeshya ngo ukuntu inkuru wumva. Nyine inkuru iremereye bigasaba kugendamo gake ngo itakugusha. Mati bimeze bite? Boss inkuru zo ndi nazo.
Nese boss warubizi neza ko Daniel atari umwana wawe. Uko niko kuri. Ako boss nawe ndebye koko umuntu wajya ngo aranavangiwe. Undi cyaje bwa mbere tugera hanga ko wambwiye ngo usanze umugore n'abana ntabahari. Aba mbona Daniel wenyine aba mu bangahe. Yiga yewe zise mati. Impamvu navuze abana. Hari undi mwana wa mushiki wanjye wabaga hano. Urya munsi rero burya ngo twasanze yasubiye iwabo. Niyo mpamvu wavuze ngo umugore n'abana. Ubwo je nayo numvaga ari intuzi. Ako boss buriya nubwo ari biri hanze aha. Nanjye ko kiyo ndebye mbona ura mwana atari uwawe mbona rwose nta kantu. Kuko urabona ura mwana icyambere ni myiza n'inzobe asa na mama we mabuja wa mama Daniel. None wowe urirabura nyine ako boss none ntabwo mubwena ntabwo mwubahutse. Ako ndimo ndavuga nyine ibintu ndimo ndabona nanjye nzi. Sibyo? Haryo muzi igihe kingana iki ahangasha. Bose byo kunyirukana by'ubyihorere basi byo tunabireke. Ayahumura. Ntabwo nakwirukana. Ariko nari ntekereje ko ushobora kuba wibagiwe akazi ushinzwe ahangaha kugira ngo nibura nkwibutse. Ntabwo nakibaga. Bonetse gato. Bose ugiye kunyirukana. Ayahumura. Cyapasi mbana kigira ubwoba. Reka nikoreshereze Matiku nabonye agira amagambo menshi wenda bazamfasha. Iki ni igiki? Ibi ni ibiki mfite hano? Ni basi. Ni amabasi. Ni ukuvuga ngo ikintu ushinzwe hano ni ukumesa imyenda yo muri uru rugo, koza ibyombo no guteka. Urabyumva neza? Guteka subize kandi utuntu twangeze. Guteka ni utuntu twanjye ariko bose imyenda nawe ni myinshi pe. Kuri imyenda nawe ni myinshi none harimo n'ibikoboyi. Hano harimo n'ibintu bimeze nka bya biringiti bya kera. Ni kuri base ndavuga kuyigabanya. Nyine bose ubundi mwagakwiye kuyigabanya. Ariko nacyo ndapfa kugerageza. Niba ari n'igihano mayo ndakibyo ngubwiye nacyo ndahingerageza mbikora. Sibyo bose? Kandi ariko nazangiruka. Nabundi bose akazi kanje ko guteka nkakora neza. Ibiryo mu nyine bituma nahaga. Takamo shenze uretse kunjijisha. Dore mbonye n'ibiceri. Nta kibazo byitware. None se Matiku. Ubona Daniel tudasa. Karaka bose. Uramwana musaya. Habe naka ufata gutya ikiganza ugakura hapa. Akucuka abantu bigabo. Nta nakantu na gato dusamo. Amara umuntu avuga nibura no ku kirenge, ku matwi, mwirugu n'ahandi. Nta nahantu nawe dusa. Bose rega wikivuna. Uri rushakisha hose uvuga ngo nta na hamwe musape. Ntabwo musa. Gusa nyine ari ukuntu abakecuru baje guterura umwana bahimbi iyo basanze nyine umwana adasa na se bahimbi inkuru ivuga ngo asa na se mwirugu gusa kugira ngo nyine uwo mugabo ataza kuvaho yarakara akirukana umugore cyangwa se nda akaba yagiye n'ikindi kintu kitari cyiza nyine akora akamurima bihagazeho. Niyo nawe nabihagaze ariko ibyo bintu nyine ngiye wenda bizi. Okay. Hanyuma se Matiku. Shamba mbona ugira umunwa waruntu. Umuntu wundi nawe ariko nawe ko uri umunyamatiku. Oya nta Matiku nawe. Reka nkubwire umva wa mwana we. Ucunga umunwa wawe kuko ndabona utakomeza gutuma uba hano. Urumva? Oya boss. Ase kandi umuntu wanjye nugiye kumbera amakuru yo konsubiza wacu. Banza wumve. Abandi bantu bari mu nyama n'amaraso. Ariko uremwe mu Matiku. Ese ngo Matiku. Ntugasubirikanye. Amagufa yawe ni Matiku, amaraso agutembamo ni Matiku, mbese uri Matiku tu. None yakira kuri boss wakabaye warabikoze ahubwo nake boss ikibazo wowe uri murambishyira nyine ariko nakundi n'isugo ngirene ariko ibintu byo gutabyo nabirimo pe ibintu byo kunyirukana byo rwose tiye tuganira ibindi ntabwo nakwirukanye uzirukanwa n'umunwa wawe. Nyese umuntu ugiye kumbera amapine kandi aka boss nyine ariko ari ukuntu kwa boss nabonye uri umwana mwiza ntabwo mba ni gukuveyuka nyine nuko mba numva nisanze tuganira akumva mba namenye inkuru nziza nako nziza. Yewe Matiku. Yewe ese iyo myenda sha ese iyo myenda ese iyo myenda ibindi byihorera nziza sibyo cyane inkuru nziza ko nayo ndi ikigori iyo nkuru subu ni nziza cyako boss cyakira cyane ntabwo musa pe ndabivuze ndi Matiku ntabwo musa nushaka wiyakire nkuko uri kumbwira ngo umunwa wanjye
iyi nanjye ndiyakira ku munwa ko ntabwo musura mwana rwose. none se mabyeyi ubona Daniel tudasa Kara boss. Uriya mwana musaya. Habe naka ufata gutya ikiganza ugakura akucuka abantu bigaho nta n'akantu na gato dusamo nibura no ku kirenge ku matwi mwirugu n'ahandi nta n'ahantu nawe dusa bose rega wikivuna uri ushakisha hose uvuga ngo murasa nta na hamwe musape ntabwo musa gusa nyine ari ukuntu abakecuru baje gutera umwana bahimbi iyo basanze nyine umwana adasa na se bahimbi inkuru ivuga ngo asa na se mwirugu gusa. jajya nta byawe muraho amakuru amakuru ni meza wamenye ko wabyaye umukobwa mwiza babimbwiye bibi wumva namwitegereje neza mbona murasa neza mwirugu rwose wajya guys narinde kubasura ngo mbabwire iyo nkuru nziza ariko ubwo mubonye ndabona umeze nk'ugemuye wowe ndagemuye rwose umukobwa mwiza rwose agomba kwitwa na Tete Daniel. Imana ishimwe ahubwo winkereza ubu ngubu umubyeyi ubu yashonje. Yego urujyano rwiza. Sawa Divi. Ntabwo ndi ikigoryi nk'uko ubitekereza rero. Ibi nkubwira nabibwiwe na mama Daniela yambwiye yuko uriya mwana yamubyaranye n'agasore bakundanye kera.